Umuriro watse mu ikipe ya APR Football Club. Iyi ni ikipe y'ingabo z'igihugu za hano mu Rwanda zirwanira ku butaka, dore ko ikipe y'ingabo z'igihugu yambashe kuba yarikoroza, dore ko kapiteni wabo niyo mugabo Claude. Uyu akaba ari umusore ukina kuri gatatu, akaba ari umusore wambara 13 mu mugongo w'ikipe ya APR FC, akaba ari nawe kapiteni w'ikipe guhera umwaka washize, dore ko uwo yasimbuye Fitina Mborenga nyuma yaho yerekeje mu ikipe ya Sport. Uyu akaba ari niyo mugabo Claude, akaba avugwa mu buryo bwo kwirukanwa, akaba avugwa mu gusamira hejuru n'ikipe ya Sport, ariko byinshi byabashe kuba byavugwa ku itangazamakuru nyuma yaho uyu musore abashe kuba yabazwa byinshi nyuma y'ihagarika ryiwe mu gukina, nyuma yo kubazwa byinshi ngo agomba kwerekeza muri Sport. Byinshi bivugwa ku itangazamakuru ndetse na bamwe mu basesenguzi b'umukino babasha kuba babivuga. Iyi nkuru nta handi hantu irimo guturuka, ni ku munsi wa derby, ubwo umukinnyi kapiteni witwa Muhire Kevin, akaba yitwa Kevin Muhire w'ikipe ya Sport. Uyu akaba ari kapiteni azwiho kuba inshuti n'uyu kapiteni w'ikipe ya APR FC niyo mugabo Claude, dore ko bahurira mu mikino igiye itandukanye kandi bakaba bari mu kigero kimwe cy'imyaka, dore ko bangana bose bafite imyaka 26, dore ko nubwo batandukanye aho bavukaniye ariko cyangwa aho bavukiye, ariko bose ni inshuti magara utasanga ahandi, dore ko Muhire Kevin yavukiye Imburabuturo hano mu karere ka Kicukiro hano ahazwi nk'Igikondo, naho uyu mugabo witwa niyo mugabo Claude we akaba avuka mu karere ka Ruhango hano mu ntara y'Amajyepfo ahaza Kinazi kabisa mu misozi yaho. Uyu akaba azwiho cyane mu kuvugisha ukuri, dore ko uyu mukino abawurebye cyane Kevin yari afite misiyo yo kuba yahawe abakinnyi bamwe na bamwe bagomba kumwitaho buri gihe uko afashe baro. Uribuka neza umugande witwa Tadeo Rwanga yafataga baro mu gihe yegeye Kevin akabasha kuba yamukoraho ikosa kugira ngo agwe hasi adatanga imipira y'imiterekano cyangwa se adatanga imipira nk'iyo tuzi nk'ama assist, dore ko Kevin ubu niwe mukinnyi wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda ufite assist nyinshi cyangwa se imipira myiza igana kubataka kabasha kuba yavamo ibitego. Uyu ni umukinnyi w'umuhanga, dore ko ari nimero 10 y'ikipe ya Sport, akabasha kuba yakina mu myanya igiye itandukanye, aho yakina mu ruhande rw'ibumoso, agakina kuri nomero 8, agakina no kuri nomero 10. Ubiko ko uyu Muhire Kevin cyangwa se Kevin Muhire wikina ikipe ya Sport, ni byinshi byashe kuba byavugwa kuri uyu mukino, dore ko yarari mu kiganiro n'itangazamakuru abasha kuvuga ko uyu mukino muri rusange utagenze neza, ariko avuga ko n'inota rimwe naryo ritabashe kuba ryababaza, dore ko iyi nayo APR FC ari ikipe ikomeye kandi yari yakaniye. Yanavuze ko uyu mukino batari bafite amahirwe, dore ko bawushije ibitego byinshi, nubwo nabo bitari biboroheye kuba badefanda igitego kugira ngo ntikijyamo, ariko ikipe ya Sport mu bimwe yamaje gukemura nuko isigaye ikina iminota 90 nta muntu urayinjiza igitego. Ni byinshi mu byishimo yabashe kuba yavuga ko Sport iri gukomeza intego zo gutwara igikombe, kandi ko babara umukino ku mukino batari babara igikombe kugeza aka kanya. Ni byinshi birimo kuvugwa imbere y'itangazamakuru, dore ko Kevin abavuga ko yashwanishije, niba ari n'inshuti na niyo mugabo Claude, bavuze ko yashwanishije inshuti hagati yabo, ndetse bavuga ko uyu niyo mugabo Claude agomba kwirukanwa kubera ko yamenye amwe mu mabanga y'ikipe. Ndetse Kevin yavuze ko mu kiniga cyinshi ubwo umunyamakuru wacu yaramubajije, yavuze ko agomba kubivugaho cyane, dore ko yavuze ko uyu Tadeo Rwanga engineer, uyu mukinnyi ukina mo hagati mu ikipe ya APR FC nomero 4 wabo cyangwa se 4 wabo ukina imbere y'abanyugariro babo, dore ko yari afite gahunda yo kuba yamuvuna akava mu kibuga. Gusa ubwo yaje kumugwisha hasi bwa mbere, yamugwisha hasi bwa kabiri, nibwo kapiteni niyo mugabo Claude waruzi imisiyo y'ikipe yabashe kuba yamwegera, aramwongorera amubwira ngo Tadeo Rwanga afite gahunda yo kuba yakuvuna, niwo agomba gukina kugeza kuri uyu mukino wose. Kevin nawe nk'umukinnyi mukuru yabashe kuba yakirinda byinshi yatangaje nyuma y'uyu mukino, ariko yanavuze ko byinshi yabibwiwe na niyo mugabo Claude. Ibi ntabwo byagaragaye neza mu itangazamakuru ndetse no mu bandi bantu basengura by'umupira, dore ko Kevin ubwo yabasha kwitangariza ko niyo mugabo Claude yamubwiye ngo yitonde kandi yitware neza imbere ya Tadeo Rwanga, ashaka kumuvuna kandi ko bamukeneye muri CHAN nka kapiteni wabo. Bige ko Muhire Kevin ariwe kapiteni w'ikipe ya CHAN, kandi bafite imikino ku itariki 22 kugeza kuri 28 ubwo bazaba bakina n'ikipe ya Sudan y'Epfo. Ibi ni umukino karundura ubwo bazaba bitabira iyi mikino,
dore ko ikipe ya Sudani y'Epfo yamaze kuba yakanira bihagije, yamaze kuba yatangaza byinshi mu buryo butangaje ko igomba gutsinda ikipe y'u Rwanda, dore ko iteka kurindi buri munsi ku wundi biga ikipe y'u Rwanda, dore ko yakuyemo ikipe ya Djibouti bigoranye. Niyo mpamvu iyi kipe ya Sudani yabasha kuba yakanira. Ikibazo cya Muhire Kevin ndetse na Niyomugabo Claude byinshi bivuga ko Kevin yaba yibagiwe cyangwa yatateye igihango cy'umukinnyi wamugira inama akabasha kuba yabishyira hanze. Gusa byinshi birimo kuvuga ku itangazamakuru nuko uyu mukinnyi Niyomugabo Claude ntago agomba kwirukanwa cyangwa se kubazwa byinshi, dore ko ubwo yabazwaga n'abanyamakuru batandukanye, ubwo yaganizwaga n'abanyamakuru batandukanye, Niyomugabo Claude abashe kuba yabihakana ku mirongo ya telefone avuga ko atigeze abivuga. Ariko nyamara uku ni ukuri, dore ko Kevin atabasha kuba yabeshya, ahubwo Niyomugabo Claude yabimubwiye, ahubwo ikintu cyabashe kuba cyaba nuko babaye mu bwumvikane Kevin na Niyomugabo Claude bakabasha kuba bavuga ko cyangwa se babona ko byabateza ibibazo, babasha kuba bakiriyaringa cyangwa se bavuga ko bitavuzwe, dore ko ari pressure y'umukino wari usanzwe. Ariko gusa icy'ingenzi nuko iki kibazo uko twabasha kuba twakinjiramo buri kanya twabasha kuba twagenzura dusanga ibibazo byabaye muri uyu mukino ni byinshi mu buryo butandukanye, dore ko bose bashakaga amanota 3. Wibuka ko ikipe ya Rayon Sports yo iyibona amanota 3 byari kuba ari ibindi, dore ko yari ifite amanota 29 yagombaga guhita igira amanota 32, naho mu gihe APR FC yari ifite amanota 18 iyibona aya manota 3 yagombaga guhita igira amanota 21, yari kuba yegeye andi makipe, dore ko yari kuba ije ku mwanya wa kabiri kandi yari kuba yegeye amakipe mu buryo bworoshye cyane, dore ko yari buze ku myanya 3 ya mbere. Wibuka ko uyu mukino wari ufite byinshi usobanuye. Iyi ni derby yo mu rw'imisozi igihumbi yitwa 1000 Hills Derby. Iyi ni derby yiswe Mekorine, ndetse ko iyi derby yari byinshi isobanuye hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse nk'uko yari niyo ngoma abafana bari benshi baturutse impande zondi. Abafana bo bari bitabiriye cyane mu mabara atandukanye, ubururu n'umweru hano mu Mahoro, kandi kandi umweru n'umukara nabyo byari byahabonetse. Uyu mukino waje kugora mu bakinnyi batandukanye, gusa uyu mukino waje kurangira Muhire Kevin yegukanye 500 kashi kabisa byaskororaga. 500 byahawe umukinnyi witwaye neza mu mukino nk'uwo tuzi man of the match, kandi umukino muri half time show Momo Pay yabashe kuba yatanga miliyoni 1 y'amanyarwanda yihereza umukinnyi uzwi ku izina cyangwa se yihereza umufana umwe, aho abafana bagomba guterana penalty hagati ya Rwarutabura ndetse na n'uyu mufana w'ikipe ya APR FC, akabasha kuba yanayegukana, abasha kuba yayegukana mu buryo bunyuze umucyo, mu buryo buryoshye cyane, ubwo abafana benshi babashe kuba bishima, dore ko byari ibintu byiza byari biteguye, buri kintu cyose cyari giteguye, buri kintu cyose cyakiri ku murongo. Urebye uburyo imyidagaduro, bamwe mu babitabiriye uyu mukino bashimye uburyo Rayon Sports yateguye ibintu, dore ko DJ Brian na DJ Crash bari bari kuvanga imiziki, dore ko aba announcer stadium barimo umunyamakuru uzwi nka Wasiri, akaba abasha kuba yavugisha itangazamakuru mu buryo butandukanye, akaba yari kumwe na Simbigarukaho live, ndetse abantu benshi bari batandukanye harimo Ngabo Robin, abaho barimo abantu benshi batandukanye bari bicaye mu ma VIP. Mbese byinshi byabasha kuba byashimisha Rayon Sports nuko bimwe mu gatubutse byabasha kuba byakinjira, amafaranga yo yari menshi ku rwego utasanga handi, dore ko Rayon Sports yabasha kuba yagwiza agatubutse. Ariko hari byinshi byavuzwe muri uyu mukino, byinshi byari bigoye muri uyu mukino, dore ngibi nabyo byabasha kuba byavu umuzingo biratangira. Byinshi twabashe kuba twasobanura kuri uyu mukino wabashe kuba wagorana mu buryo utasanga handi. Hari byinshi byavuzwe kuri uyu mukino, dore ko byaje tubishyira muri detail kubera ko byari byinshi mwe mutabashe kuba mwabona mwarebaga umukino. Mu magambo cyangwa se agahinda kenshi, kapiteni w'ikipe ya Rayon Sports uzwi ku izina rya Muhire Kevin MK11, uyu akaba yaravutse ku itariki 17 z'ukwezi kwa 10 1998, akaba yaravukiye hano Kigali Rwanda, ndetse
mu gace ka Gikondo, akaba ari umukinnyi ukina nka midfielder cyangwa se nomero 10 usatira cyangwa se ari inyuma ya barutazamu. Uyu byinshi byabasha kuba byavugwa we na kapiteni w'ikipe ya APR FC Niyomugabo Claude. Byinshi birimo kuvugwa kuri uyu mugabo kapiteni Niyomugabo Claude ngo ashobora kwirukanwa mu ikipe ya APR FC. Ibyo ni biri kuvugwa gusa ntago ari ukuri, dore ko byinshi byabasha kuba byavugwa, byinshi byanditswe ku binyamakuru, byinshi byatangajwe na buri muntu wese wishakira amakuru cyangwa se wishakira kuvugwa, dore ko uyu mukino wabaye ishiraniro, dore ko nyuma ya derby byaje kuba ibindi ubwo kapiteni Muhire Keve yaganiraga n'itangazamakuru, ubwo umunyamakuru yaje guterura aramubaza ngo ese wowe na Tadeo Ruwanga uyu mugande niki mwapfaga cyangwa se niki cyabaga hagati yanyu? Yaje kuvuga ko bwa mbere yaje kunshira hasi, ibi by'ibibazo nshira hasi bwa kabiri, gusa yaje kuvumbura ko afite cyangwa se misiyo yo kuba yamushira hasi burundu akabasha kuba yamuvuna akava mu kibuga, gusa ntibyaje kuba byamukundira Tadeo Ruwanga. Niba neza warebye umukino nawe wabibonye ko Tadeo Ruwanga yari afite imikino cyangwa se misiyo yo kuba yakina Keve, icyo twakita misiyo Keve. Ibyo ntibyabasha kuba byamuhira, dore ko Niyomugabo kapiteni wa APR FC uzwi ku izina rya Niyomugabo Claude ukina ku ruhande rw'ibumoso kuri gatatu, akaba yaje kugira inama Keve, bisanzwe ko ari inshuti magara. Byinshi byavuzwe n'abantu benshi, dore ko yaje kumubwira ngo irinde turagukeneye mu ikipe ya Chan, dore ko ari kapiteni wacu mu ikipe ya Chan, kandi wirinde Tadeo Ruwanga afite misiyo yo kuba yakuvuna. Byinshi byabasha kuba byavugwa n'abanyamakuru batandukanye, nyamara uyu mugabo utaruta Keve mu myaka, dore ko bangana, dore ko yitwa Niyomugabo Claude, akaba yaravutse ku itariki 2 z'ukwezi kwa 8 1998, akaba yaravukiye nawe mu Rwanda, akaba yaravukiye mu karere ka Ruhango hariya muri za Kinazi kabisa, akaba afite 1.85 m, akaba ari umudefenseur ukina ku ruhande rw'ibumoso, akaba yitwa left back. Uyu akaba afite umuterankunga witwa ICSK, akaba akina mu ikipe ya APR FC. Uyu kapiteni w'ikipe ya APR FC muramwibuka cyane ubwo yafataga igitambaro, ubwo APR FC yari imaze kucyambura Fitina Ombolenga ubwo yari yanasizwe mu mikino igiye itandukanye, aho yaje gusigwa mu mikino ya Mapinduzi Cup, abasha kuba yasigara i Kigali kandi afite amasezerano. Gusa nyuma byaje gukora ku bwumvikane, nuko maze baza kumvikana babasha kuba bakigendera, ubundi baratandukana, dore ko hari mu bwumvikane bw'aya makipe yombi abasha kuba yakigendera mu buryo butunguranye. Nibwo bahise bafata umukinnyi wari umusimbura we, abasha kuba yajyaho, ubu yitwa Byiringiro Gilbert Kagege, naho kapiteni igitambaro cyabo bahise bagiha uyu mugabo yitwa Niyomugabo Claude, akaba ari inshuti ya kapiteni Keve. Byinshi byashabye kuba byavugwa mu buryo butandukanye, bavuga ngo ubu n'ubugambanyi cyangwa se n'uguteranya abakinnyi. Gusa icyo twababwira ni kimwe, nuko bamwe mu batangazamakuru cyangwa se bamwe mu bitangazamakuru, bamwe mu basesenguzi bashe kuba bavuga ko niba ari nabyo cyangwa se atari byo. Gusa icyo twababwira ni kimwe, nuko Keve ntago yabasha kuba yavuga ibintu bitari byo, ahubwo Tadeo Ruwanga yari afite misiyo yo kuba yavuna Keve. Gusa nibyo abasha kuba byamworohera kubera ko Keve ni umukinnyi mukuru kandi uzi kwirinda, gusa nabyo ibyo byatuma akina nabi mu mihangayikire y'umukino. Byinshi byavugwa ku banyamakuru n'abasesenguzi bavuga ko Keve ibi bintu bitari byiza kuba yabitangaza, gusa ugereranyije nuko yararangije interview atabivuze, ahubwo umunyamakuru yabaye nkuko jije hagati mu ntozi. Keve n'ikiringa cyinshi abasha kuba yabivuga, avuga ko Tadeo Ruwanga uyu engineer w'umunya-Uganda yari afite kabisa gahunda yo kuba yamuvuna. Byinshi byabasha kuba byavuga ku itangazamakuru, byinshi byavuzwe ko uyu Niyomugabo Claude ashobora kwirukanwa, ariko byinshi byagaragaza ko muri ikipe ya APR FC Niyomugabo Claude ntabwo yakirukanwa kubera utwo dukosa. Abakinnyi benshi bagiye batandukanye bakomeye, uyu Muhire Keve tugarutse mu mateka ye, wibuke ko yavutse ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 10 1998, akaba afite imyaka 26 yonyine y'amavuko, akaba yaravukiye i Kigali mu Rwanda, akaba yarize mu mashuri abanza yize kuri groupe scolaire Imburabuturo hano mu Rwanda. Wibuke neza iyi ni hano Imburabuturo, hano hasi Igikondo hasi, aho bikunze kwita Sojemu, aho niwe yabashe kuba yiga. Arangije kwiga muri groupe scolaire Imburabuturo, yabashe kuba yakiga muri APR Gunga mu Rwanda, naho uribuka neza naho ni hafi, ni hano hakurya yiwabo, dore ko hano ari mu Rugunga kuri iki kigo cya APR Gunga. Yabashe kuba yakigayo icyo bita history, economy na geography, icyo tuzi nka
Hege. Iyi niyo yabasha kuba yakiga buriya Keve nibyo yize. Keve akaba ari umwana wa Evariste Nsengiyumva ndetse na Gasigwa Murorankwere, uyu ni mama we, kandi Keve akaba ari umukinnyi mwiza usanzwe uzwi cyane mu bakinnyi benshi bagiye batandukanye. Kariyeri yiwe ntago yatinze cyane, dore ko mu mwaka wa 2015 Keve yaje kuva mu Academy Kakinagare Ambura Buturo abasha kuba yakinjira mu ikipe yitwa Isonga FC. Iyi Isonga FC murayizi cyane, ni ikipe yari irimo abakinnyi beza bavuye mu gikombe cy'isi cy'abatarangije imyaka 19. Uyu Keve nawe yari ari muri ikipe yari ivuye mu Bwongereza, babasha kuba bashingirwa mu Isonga mu mwaka wa 2015 kugeza 2018, dore ko Keve mu Isonga yamazemo imyaka igera kuri 3 yese yinjira mu ikipe ya Rayon Sport bwa mbere mu mateka. Wibuka ko uyu mwaka bwa mbere mu mateka Keve yabasha kuba yakora ibitangaza, dore ko yakinnye imwe mu mikino kandi abasha kuba yatsinda ibitego, abasha kuba yagaragarira ikipe ya Rayon Sport. Guhera mu 2018 nibwo wibuka ko aribwo Robertinho yaje gutwara igikombe cya shampiyona, uyu Keve nawe yari arimo, dore ko bagiye no mu matsinda. Keve nawe yari muri ikipe yabasha kuba yakora byinshi, niyo mpamvu kumugira kapiteni, niyo mpamvu kuvugana na Robertinho Oliveira umunyabrazil utoza ikipe ya Rayon Sport bitagoranye, kubera ko baziranye cyane mu buryo butandukanye, baraziranye cyane batwara igikombe cya shampiyona giheruka. Keve kuva muri 2018 yahise ava muri iyo kipe. 2019 na 2020 yerekeye mu ikipe yitwa Misiri Masaka FC. Iyi ni ikipe ya hariya ruguru mu gihugu cya Libya. 2019 yerekera mu ikipe ya Ardekascon ku nguzanyo, naho arangije 2020 mu ikipe yitwa Tark El Garcia SK. Naho 2021 yerekera mu ikipe yitwa Saham Club. Naho 2022 yongera kugaruka iwabo mu ikipe ya Rayon Sport. Yamaze umwaka umwe gusa yongera kwerekeza mu ikipe muri Ethiopia. Muri 2024 yigira mu ikipe yitwa Aria Mark SK. Naho guhera muri 2023 yongeye kugaruka mu ikipe ya Rayon Sport, asinyamo umwaka umwe, urangiye yongera undi mwaka, kugeza na n'ubu ni kapiteni w'ikipe ya Rayon Sport. Uyu ni kapiteni ukomeye cyane w'ikipe ya Rayon Sport, dore ko amaze gutanga imipira iva mu bitego igera kuri 7 n'igitego kimwe. Uyu ni umukinnyi mwiza cyane uteye ubwoba, ni umukinnyi uhambaye bimwe utabasha kurenza ingohi, dore ko ari umukinnyi wafashije Rayon Sport mu gutsinda imikino myinshi igiye itandukanye. Ugendeye ku bafana byinshi bakunda kuvuga kuri Muhire Keve, bakunda kuvuga ko ari umwana wabo, dore ko nawe ubwe ajya yitangariza ko avuga ko mu Rwanda nta ikindi ikipe yakinira usibye Rayon Sport, mu gihe atari gukina mu Rwanda cyangwa se atari gukina Rayon Sport agomba kuba akina mu makipe yo hanze i Burayi. Bibuka ko guhera aka kanya Rayon Sport iracyayoboye n'amanota yayo 30, ikaba imaze gukina imikino 12 yonyine, ikaba izigamye ibitego byinshi, nayo ikipe yonyine izigamye ibitego byinshi bigera kuri 16, dore ko ikipe ya Rayon Sport iri ku mwanya wa mbere, mu gihe AS Kigali iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 23, ikaba imaze gukina imikino 12, ikaba izigamye ibitego 4 byonyine. Naho ku mwanya wa gatatu haraza ikipe ya Gorilla FC, ikaba imaze gukina imikino 12, ifite amanota 22, izigamye ibitego 8 byonyine. Naho ku mwanya wa kane turasanga ikipe ya Police FC, ifite amanota 19, ikaba imaze gukina imikino 12, ikaba izigamye ibitego 6. Naho ku mwanya wa gatanu turasanga ikipe ya PFC, ifite amanota 19, ikaba imaze gukina imikino 10, izigamye ibitego 4 byonyine. Ku mwanya wa gatandatu turasanga ikipe ya Gasogi United, ifite amanota 19, ikaba izigamye ibitego 4 byonyine, ikaba imaze gukina imikino 12. Naho ku mwanya wa karindwi turasanga ikipe ya Mukura Victory Sport, ikaba imaze gukina imikino 12, ikaba iri mu mwenda w'igitego kimwe, ikaba ifite amanota 17. Naho ku mwanya wa munani turasanga ikipe ya Marine FC, ikaba imaze gukina imikino 12, ikaba ifite amanota 16 n'umwenda w'igitego kimwe. Naho ku mwanya wa 9 turasanga ikipe ya Magaju, ikaba imaze gukina imikino 12, umwenda w'ibitego 5 n'amanota 15. Naho ku mwanya wa 10 turasanga ikipe ya Rutsiro FC, ikaba imaze gukina imikino 12, ifite izigamye igitego kimwe, ikaba ifite amanota 18 yonyine. Ku mwanya wa 11 turasanga ikipe ya Musanze FC, ifite amanota 12, dore ko imaze kuzigama igitego kimwe, dore ko imaze gukina imikino 11.
Ku mwanya wa 12 turasanga ikipe ya Bugesera FC ifite amanota 11 ryonyine, kabiri mu mwenda y'ibitego 4, kayimaze gukina imikino 12. Ku mwanya wa 13 turasanga ikipe ya Muhazi United kayimaze gukina imikino 12, umwenda y'ibitego 5 n'amanota 10. Ku mwanya wa 14 turasanga ikipe ya Etincelle ifite amanota 9 yonyine, umwenda y'ibitego 5 ndetse n'imikino 12. Ku mwanya wa 15 turasanga ikipe ya Vision ifite amanota 8, umwenda y'ibitego 9 ndetse n'imikino 12. Ku mwanya wa nyuma turasanga ikipe ya Kiyovu Sport ifite n'amanota 7, umwenda y'ibitego 14 n'imikino 11. Imikino uko yagiye igenda, amakipe yabasha kuba yatsindana muri weekend, gusa cyari kuvugwa ni derby mu buryo butandukanye, dore ko iyi derby yazanye byinshi kandi bikomeye kandi bitangaje cyane. Iyi derby nyuma yo kuba yasize amakipe menshi agiye atandukanye, dore ko amakipe menshi yitegura byinshi bigiye bitandukanye. Nitwa Tizo Rwanda, ndabasuhuza cyane, mukomeze mukore subscribe, tukomeze kubana mu buryo butandukanye, kandi mwibuke ko inyunganizi n'ibitekerezo byanyu nabyo mukomeze mubyorohereze mu buryo butandukanye, mubunyuze muri comment, like, share na comment. Mu buryo bwose turabwakira kandi turabakunda. Imana ibaduhere umugisha.